Aho guhogera mu ntambara. Yego, bwana Koroneri Egide Ngirabatware Ngarasha Ruhindisha, we ko Abanyarwanda muri benshi b'ingeri zitandukanye aho muri Kongo, ko Kongo itabirukana kandi idatanga itangazo mpuzamahanga ngo muve ku butaka bwa Kongo, cyangwa ngo ntibashaka, mwese mwahahuriye Abanyarwanda batandukanye, mubona Kongo iramutse igize amahoro cyangwa batuye abantu bagatuza, bakahinga, bakorora, ntibagire ikibazo, bakabyara, bakabyarana, bagashakana, bagatunga, bagatunganirwa, ntibaba bafite ubuzima bwiza, bakaba banagera kuri byinshi babigeranyeho hamwe, bose ari Abanyarwanda hamwe? Yego. Nabo nibo bubatse aho ngaho, nibo ba nyir'igihugu, leta ntibavuga. Niyo mpamvu navuze ayo magambo, ndavuga ngo nibarekere aho ngaho, bigumire aho, nta kibazo, nta leta izobakurikirana, nta Kongo izobakurikirana n'ubundi iri. Nibo batuye aho ngaho ku butaka bwa Kongo, ntabwo Kongo ibirukana, ahubwo muratuye neza, baratuye Abanyamurenge bose n'abandi, mbese abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda muri rusange. Yego. Iri kumwe nabo. Icongeyeho cya kabiri, bamaze guhinduka benshi. Yego, barabyaye, barororoka. Abenshi bafite irangamuntu ya Kongo. Abandi barashakanye, bagize gute. Igihari gusa, ziriya ntwaro bitwaye. Ibyo bintu bivuze muri iyo minsi mike ishize, ni iyihe mpamvu yaguteye kubivuga, bwana Ruhindisha, koroneri wahawe iranka rya koroneri na Leta y'u Rwanda, aba FPR Inkotanyi? Ibyo bya impamvu yaguteye kubivuga ni iyihe? Yego, sobanura impamvu neza. Yego. Rero impamvu nabivuze, naravuze ngo nibagende biturire, n'ubundi Kongo ntacyo izabatwara. Yego, mwarimu Karambizi, aho ngaho kuri Kongo, Kisekedi umubona ute ugereranyije ba Laurent Desire Kabila na Kabila mutoya, nabo n'uwabasimbuye Kisekedi? Yego, ni irihe somo wakwigisha abantu ku isi yose bagasobanukirwa Kongo irava he, irajya he, igeze hehe? Wewe n'Umukongomani mu mbuto yavaho, ubu Kongo nibwo iyo bwa kabiri wewe n'Umukongomani. Kabila yewe na Laurent Desire Kabila bahita bamwica. Ubu noneho rero Kisekedi wamenye uko byagiye bikurikirana kuva kera. Yagiyeho twese twibeshya ko ari injiji, ariko ni umuhanga. Narababwiraga ngo barimo kumwibeshaho kuva kare kose, bantu mutazi ibyo ari byo, abantu bamupinga gukora iki, bavuga ngo ni umusiviliyani, ibiki n'ibiki. Ubu si we ubakomereye cyane, si uri gutunganya ibyananiranye kuva kera? Yego, mwarimu, wakomeza. Don't judge the book by its cover. Tshisekedi agomba kwereka isi yose n'abantu bose bagasobanukirwa akantu ku kandi, akantu ku kandi. Yego. Wafashe akabanza akarwanya abanzi be muri diporomasi. Diporomasi ku isi yose, yego. Kurasa intambara itaramera kuriya. Agenda yerekana impamvu ya M23, yerekana aho intambara yagiye iva, yerekanye ibintu bigeze 15. Yerekana impamvu ya M23, yerekana aho intambara yagiye iva, yerekanye ibintu bigeze 15. Yego. Ariko M23 yerekana akantu kamwe gusa, ngo irarengera ngo Abakongomani ngo bavuge ururimi rw'Ikinyarwanda. Umva, M23 urumva ko nta nubwo barengera Kongo yose, bararengera. Twese twibeshya ko ari injiji, ariko ni umuhanga. Aho uravuga ngo ni ikigo kibanza akarwanya abanzi be muri diporomasi, urasabye intambara itaramera kuriya bani ngo bavuge ururimi rw'Ikinyarwanda. Wumva, M23 urumva ko nta nubwo barengera Kongo yose, bararengera Abakongomani. Ukeka neza ko ubuzima buri muri Afurika n'ibibazo biri muri Afurika biri ku bantu bo muri Kivu gusa honyine? Oya. Oya, reka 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 reka. Satelite za Ruda. Ubuhanga bungana kuriya bwo kwemera gukoresha ubutunzi bwa Kongo kugira ngo ngo Kongo itungane, niwe urimo kwitijisha. Uretse ko bajyaga babitwarira ubusa. Baramuzengereza. Kohereza Uburundi byashimisha kuruta kuba Abanyamerika n'Abongereza. Ubu gihugu yabihaye na Tanzania, akabiha n'ibindi bihugu byose. Kongomani azabasha kwishyikira hafi aho ngaho. Kinyafurika. Kera barurindisha amaraso arimo kumeneka muri Kivu, wagira ngo ntari icyo babwiye. Bakabyara. Ikindi rurindishwa Kongo, Kongo, Kongo iriwe reba Kinshasa. Mubwire twumve. Nta kintu na kimwe itakoreye bariya bantu. Ziriya nkotanyi nta kintu na kimwe itazikoreye. Guhera kuri Kabarebe. Mbere inkotanyi ziteza akaduruvayo muri Kongo, bakuyeho mu mbuto iyi, nibyo. Ariko bwa kabiri bahise inkotanyi zahinduye izina zihita RDC, ari uko batabajyanye bakageza muri leta za Alliance Rubero bakaba visi perezida. Barema imitwe ya politiki. Kagame se niyo yongeye akabahorayo n'inyeshyamba, akabagarura mu ishyamba, agahita bita CNDP. Hanyuma se amaze kubona ko Nkunda agiye kugera ku kintu gifatika cyo gufata Goma, Kivu ikigenga, bagira ishyari. Ke Kagame we siwe wabishenye ubwe, abateranya n'uriya mugabo wundi Jean Bosco Ntaganda, ibice bigacikamo ibice bibiri. Bararyana, divide and rule. Ntabwo gahunda y'u Rwanda ari uko Nord Kivu yikukira, byo mubyibagirwe. Ni uko ikomeza kubamo akaduruvayo ba shebuja babatumye bagakomeza gusahura. Icyo gihe ko basubiye muri leta, niba mubyibuka, bamwe bagahabwa amaranka ya generali, barabiha kapiteri, bikagenda neza, aricyo leta itabahaye. Si uko? Ntabwo Kigali yongeye ikabahubuzayo, ikabazana bitwaye mu vetuwa. No guhungira i Bugande. Bagiye mu mahanga, bagiye no mu Rwanda. Muri Uganda. Abantu bumva ko ikibazo kirangiye, abakongomani baricara batura mu mahoro. None se ejo bundi ntibongeye bakava muri, dore ubundi mpamvu intambara yanakomeye ruhindisha, reka nabikubwiye kuruta indi minsi. Mubwire abyumve. Ni ukuba bari baratsinzwe, bakaba bafite ahantu bahungiye, none bakaza nka Uganda n'u Rwanda. Bahungiye. Kisekedi ahanganye n'ibihugu by'aho bari barahungiye, bakagaruka bagatera Kongo kandi bafite base arrière, barimo kuva aho bari barahungiye. Nicyo gitumye intambara ikomera ubundi. Naho mbere ubundi babaga bavuye i Kinshasa. Ubu noneho ntabwo ariho baje, babaga bavuye i Kinshasa, abandi bavuye i Goma, bavuye no mu byaro aho ngaho hirya no za Rumangabo, za Rubumba, bambe za Rumangabo aho ngaho za Rucuru. None baje bafite ibihugu bateye, bafite ibihugu baturutsemo. Bavuye no kwiga. Icyo gituma intambara ikomera. Gusa muri gihe Kisekedi akora iki abandi bose batakoze? Kumena amaraso ni bibi, mujye mubyamagana. Umena amaraso y'abandi, ayawe akazakumiramo. Mubyirinde. Kubona ukuntu bizengurutse inyuma y'imeza ya zero ya muviringo. Imishyikirano, ngo barakora imishyikirano, ngo barashaka imishyikirano. Imishyikirano niyo yabuze kugira ngo ibibazo bikemuke. Yego. Igishyashya, imishyikirano y'iki gusa? Urava imishyikirano yagiye iba ko nta kintu yigeze ifata. Za Nairobi. Niba batarujuje iyabona Habyarimana, barabona iwabo n'ahandi henshi. Twaraye mu bintu turi kayikisha saa ikintu izatanga habe namba. Ya. Amahoro niyo y'ingenzi. Nta kintu cyo gutanga habe namba. Ahubwo umusaruro ni uwuhe? Gusa hari undi muntu wavuze ikintu aho, umusaruro ni uwuhe? Gusa hari undi muntu wavuze ikintu aho, ikintu kijyanye no kumena amaraso nanjye sinyemera. Ni bibi cyane. Impande zombi. Andi mahoro yaboneka hatabonetse amaraso byaba ari sawa. Habonetse amahoro nibyo byaba ari sawa. Amahoro si amahane. Abanyapolitike beza b'amahoro, dushaka ibintu biri mu murongo w'amahoro, bose batuze, imbunda tuzicecekeshe, n'abazikoroza nabo tubahagarike, tubabanishe, bature, babane, babanirane neza, basangire akabisi n'agahiye. Intambara n'ubwicanyi kaminuza byose n'ubugome birangire, no gusenya ibyagezweho birangire, bihagarare. Noneho Afurika igira amahoro, twiyubake, u Rwanda rube umurwa mukuru wa Afurika, na Afurika izabe umurwa mukuru wese. Twubake inganda, iterambere, ubuhinzi, ubworozi, ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, imyubakire, kwiga, amasoko n'inganda zigezweho, n'uburobyi yo ku butaka no ku mazi no mu kirere, byose n'itumatumanaho bigezweho, tuba ari byo tuba duhugiye. Murakoze cyane, aho guhugira mu ntambara.